Nyuma yo gutegura ubutaka neza, ikintu gikurikiraho ni ugutera imbuto y'ibirayi. Nk'umuhinzi rero ugeze ku murima we yarawuteguye neza, hari ibintu yitondera mbere kugira ngo ahitemo uburyo agiye guteramo. Nk'ibyo bintu cya mbere ni ukureba iburasirazuba, akamenya ngo iburasirazuba ni hehe, izuba rirasa riturutse hehe, rirengera hehe. Akongera akareba icyerekezo cy'umuyaga. Akenshi icyerekezo cy'umuyaga kijyana n'icyerekezo cy'izuba, kuko bidufasha kugira ngo tuzahinge ibirayi noneho izuba rijye rinyuramo hagati, ibyo nabyo birinda indwara mu birayi. Ikindi kintu areba ni ukureba ubuhaname bw'ubwo butaka, nabwo agatera ku buryo atarajyana umujyi umwe na ya mazi, uko amazi amanuka we agatera mu buryo butandukanye n'ubwo bwa buhaname bwerekezamo. Ni byiza ko umutubuzi ushaka kubikora kinyamwuga yamenya amakuru y'aho agiye kugura imbuto nziza. Ku mutubuzi wemewe ufitiye icyangombwa yahawe na RICA cyangwa se ukurikiranwa hafi na hafi n'abakozi b'icyo gihugu, y'icyo kigo cy'igihugu gishinzwe ubugenzuzi bw'imbuto z'ibirayi n'izindi mbuto RICA. Ya mbuto nziza ni imbuto imeze ite? Ni imbuto yabanje gukorerwa kwitabwaho ikiri mu kigega, ku buryo bahungura abahinzi bahungura umumero wa mbere mu kigega kugira ngo hazamuke andi maso menshi kandi aringaniye ku kigero kimwe, atarengeje nanone santimetero eshatu hejuru, aba ari akantu ijisho ritoya rigikomeye, bituma ajya gutera cya kirayi imbuto ikomeye kandi idashobora kugira ngo wa mumero uhunguke, udashobora guhunguka. Iyo rero uteye ikirayi gifite amaso menshi kandi angana ku rugero rumwe, ni ibanga rya mbere ryo kuzamura umusaruro. Bituma ibiti by'ibirayi mu murima bizaba byinshi, ndetse uko inti zaba nyinshi cyangwa se stems mu cyongereza, no hasi ibirayi bizaza ari byinshi cyangwa se amatubers. Twagira inama rero abahinzi kuzajya babanza kureba imbuto imeze neza ifite amaso menshi ashoboka, nibura amaso atatu cyangwa ane, ku buryo azajya gutera yambutikamo umusaruro. Iyo uteye ikirayi gifite ijisho rimwe uba warumbije, kuko hazazamuka umwumba umwe n'uruti rube rumwe, no hasi ibirayi bizabe bikeya. Mu bikoresho by'ibanze twifashisha mu gihe cyo gutera ibirayi, icya mbere hari uduti twifashisha mu gutera nk'abahinzi, hari isuka, indi hari imigozi, amakamba. Ikamba ridufasha kugira ngo dushobore kugendera ku murongo, duca imirongo imeze neza itaberamye, kugira ngo bizatworohere gukora imirimo yo mu murima. Ikindi gikoresho twifashisha mu gihe cyo gutera imbuto y'ibirayi ni metero ira isanzwe yo ikoreshwa mu bwubatsi. Idufasha iki? Metero ni kugira ngo dushobore gupima intera turaza gukoreraho. Ikindi gikoresho twifashisha mu gihe cyo gutera imbuto y'ibirayi ni iki gikoresho tukita mu ndimi z'amahanga ni rayonel. N'abahinzi bamaze kukimenyera, yoroshye kugikora. Ujya mu gakiriro bakaba bagicura, ariko noneho intera hagati kuva hagati ugera ku ruhande ni 75 santimetero, no hirya ni 75, bivuze ngo gishobora guca imirongo eshatu icyarimwe ifite 75, bityo bikihutisha akazi, bikereka umuhinzi aho ari buze kunyuza isuka ajya guca ka kagenda dutereramo ibirayi. Aha ngaha rero mubona hejuru dushyiraho ikintu kiremereye nk'ibuye kugira ngo bishobore gufasha iyi rayoneri kumanuka mu butaka, noneho umuhinzi agakurura agaca imirongo. Nyuma yo guca imirongo, umuhinzi akurikizaho gushyiraho intera hagati y'ikirayi n'ikindi bitewe n'imbuto agiye gutera, kuko hari imbuto zigira umubyimba utandukanye, tuzishyira mu byiciro. Hari imbuto nini, imbuto ziringaniye n'imbuto ntoya, agahitamo iyo abanza. Niba yabanje ya mbuto nini, ni byiza ko intera hagati y'ikirayi n'ikindi itarenga santimetero 25. Hagati y'umurongo ntabwo ihinduka, ni za santimetero 75. Arabanza atere bya bindi binini bifite kalibure nini, aho biri bushirire ararekeraho, noneho hatangire indi kalibure ya kabiri iri muri moyenne, aho ari bushyire hagati y'ikirayi n'ikindi santimetero 20. Aho ni ku birayi by'imbuto ndimo gusobanura. Noneho aho biri burangire bya birayi biri mu rugero, arongera atangire afate ibirayi bitoya. Bya birayi bitoya kenshi tubishyira kuri santimetero 15 hagati y'ikirayi n'ikindi.
intera yo ntabwo ihinduka gato y'umurongo n'undi aho isari metro 75 n'eshanu. Nyuma yo kushyiraho ikamba nyujijeho ya rayoneri nkuko twabibonye, araza akanyuza hisuka agasibura akora akagenda katagiye hasi cyane, kuko uyu kirayo kijyanye kuzimu cyane, kuzamuka bigisaba izindi mbaraga bikagitwara imbaraga, nanone nabyo bikagabanya umusaruro. Ni byiza rero ko umuhinzi atamanura isuka ngo arenze ubujya kuzimu bwa santimetero 15. Iyo arangije ashyiraho ifumbire mborera iboze neza cyangwa se compost, akayibanza hasi muri wa muferege, yarangiza hejuru agashyiraho ifumbire mva ruganda bitewe nuko ubutaka bwe buhagaze nuko yabupimishije, akaba yaragiriwe inama yo gushyiramo ifumbire mva ruganda yagenwe. Akenshi kurushyi nk'abakoresha NPK 17/17 nikunze ikunzwe gukoreshwa hano mu bahinzi bo mu Rwanda, ashyiraho urushyi rukajya nko kuri metero imwe ayisanza inyuza hejuru yafumbire y'imborera cyangwa compost. Ariko ntabwo NPK 17 ariyo fumbire gusa yagenwe, hari n'andi mafumbire nk'ayo twita amidas n'izindi zituruka muri yara nazo zishobora gukoreshwa mu gihe cyo gutera. Ikindi cyiza cyo gutera ukoresheje uburyo bwo ku mirongo byorohera umuhinzi mu gushyiramo ya fumbire yaba imborera ndetse n'imvaruganda. Iyo birangiye arahoza ashyiraho agataka gake kugira ngo ya fumbire mvaruganda bifite imyunyu ishobora gutwika ikirayi, ikirayi cy'imbuto kiticaraho kigahita gishya. Nyuma yo guhoza rero ashyiraho imbuto, ya mbuto imeze neza amaso areba hejuru, yarangiza agatwikira. Noneho mu gutwikira biba byiza ashyizeho itaka ku buryo asa n'ukoze agatabo nakwita agatabo gatoya gafite nka santimetero cyangwa se ubunini bwa santimetero 60. Noneho nyuma y'ibyumweru bitatu akazagaruka akongeraho itaka ku buryo bizarangira gafite nka santimetero 90 mu gihe wanyuzaho metero muri ubu buryo.